murakoze cyane ntabwo turi buvuge amagambo menshi sinzi wenda niba hari abananiwe guhagarara ariko mwihangane babyeyi muri hano bavandimwe inshuti z'umuryango wa Gasegege baturanye mwese kuba mwaje uyu munsi wa none kugira ngo muze gufatanya natwe kwibuka aba basaza cyangwa se aba babyeyi turabashimiye murumva ko baduhaye iminota mike turabashimiye muri rusange bumurije umuryango wa Gasegege wose uko bangana hano nongere mpumurize ababashamikiyeho bose mwihangane nanone mpumurize ubwoko bwacu bw'abanyamurenge muhumure mukomere aba barabagabo baciye imanza zabo nubwo ari ntawe ugenda tubishaka ariko bari barabyaye bararira bakora inshingano zabo imana ibakire hagati aho rero reka mvuge kuri mukuru wanje mukurikira ubwa kabiri mu by'ukuri mukuru wanje mwumvishije ko asize umuryango utari muto ariko reka mvuge uko yahuye n'abagizi ba nabi ngira ngo nicyo kibanze mukuru wanje yitwa Zebedayo Bizimana Kibangabanga yagiye kwivuza i Burundi mu myaka ishize avuye mu Yogobogo yari afite ikibazo cy'umugongo avuyeyo ashitse mu Rusenda abagizi ba nabi baramufatira baramukubita cyane n'ubundi kugira ngo bamukure mu maboko yabo bagizi ba nabi nuko abasirikari bahaserutse ariko nanone bahaseruka umuntu bamugiriye nabi ku buryo byamuviriyemo uru rupfu apfuye uyu munsi rero kugira ngo muvuge neza tuvukana turi abantu 11 mwa mama hari haratubanjirije umukobwa umwe dusigara turi 10 nyuma yaho haza kwitaba abahungu babiri nawe abaye uwa gatatu twara abahungu batandatu n'abakobwa bane yaranzwe n'ishaka ryo kwagura umuryango kuko atangira kubyara ntabwo byamuhiriye ntabwo byanamutunganiye yatangiye agira ibibazo muri ibyo bibazo yagize bimuviramo kugira n'intege nke asubira inyuma aja mu idini rya katolike nubwo tutabivuze hano aja mu idini rya katolike ashakisha cyane cyane urubyaro ndibuka nubwo bavuze babadamu bandi ku mugore wa mbere yari yarabanje gushaka uwundi mukobwa w'u Rwanda nawe yagiye afite umwana umwe twabuze uko yagiye uwo n'umwana wacu yaramujanye reka ngere ku ntego intego yiwe kwari ukubyara nyuma yaho aza gushaka abo bandi amaze kubura umugore w'iyo wa mbere burya abantu banga kuvugisha ukuri ko ndavuga uko kuri amen
aza gushaka abo bagore bandi cyane cyane yashakishaga abana. Murumva ko dusigiye nubwo agiye tutavugaga ngo yavuye muri sepaka yabatirijwe aja muri katolike, ariko agiye adusigiye umuryango ukomeye ukomeye cyane. Mwacu ndatekereza ko uhereye no kuri ba data bagiye babura abana muri ba data ko ari bane, umwe gusa ni utarashatse abagore babiri. Urumva ko bari bafite yari afite ishaka ryo gucikura umuryango wiwe. Rero reka mbivuge gutya, mwitonde ngiye kurangiza. Mwarambiwe se cyangwa ibyo navuze ni bibi? Navuze ukuri. Uko niko kuri kwamurangaga, yari umugabo mwiza kuburanga gutya. Nta wundi muntu ari mwiza nkawe. Uko mvuze ni ukuri. Yari umugabo muremure w'imbaraga, yari umugabo w'ishaka. Ndatekereza ko nabo babembe bamwica hari ukuntu yazaga yikabya ashaka kwirwanirira. Ariko hagati aho rero mu by'ukuri mukuru wanje agiye ari umugabo adusigiye umuryango, kandi uwo muryango uzavamo imiryango myinshi. Abantu 40 n'imisago ni komine yuzuye. Ahasigaye Imana imwakire mu bayo. Arakoze muzehe. Reka tubasabe abarushe musubira mu byicaro, hakaza gusigara abaza kuvuga. Hariho umwuzukuru wa nyakwigendera yotambuka hano imbere. Nshimiye Imana kuba mbaye ku munsi mukuru wa sokuru. Imana nishimwe. Nshimiye n'abatwitabye bose baje kudufata ku mugongo. Imana ibaheze umugisha. Sinareka kuvuga ku munsi mukuru wa sokuru. Sokuru yari umuntu nkunda cyane, nawe yarankundaga. Sokuru yageraga iwacu kubera ko yabuze abana cyane, ariko yagerega iwacu yasanga abana buzuye inzu kwa mama, akishima cyane akatwiyegereza. Sokuru naramukundaga. Shima Imana kuko mama nawe yabonye umwanya wo kugira ngo aje gushingira sokuru. Ubwo batubwiraga ko bamayi bamufashe, narababaye cyane, numva birandenze. Ndavuga ati suko sokuru wabyaye abana bangana kuriya, agiye gupfa ku musozi gusa azobure n'umushinguro. Ariko nshimiye Imana kuko sokuru bamayi bamurekuye akagenda akagera mu rugo amahoro. Nubwo yashitse tiyababona ubuzima aragwara, ariko nshimiye Imana kuko sokuru yaguye mu bana, abana biwe bose aho bari baramushingura. Nshima Imana kuko ba sokuru nabo bateguye ibi birori by'uyu munsi, naje nkaba nabonye umwanya wo kugira ngo mvuge kuri sokuru. Sokuru ngize ngo muvuge sinamumara. Sokuru yari umugabo nkunda cyane. Umunsi bambwira ko yitabye Imana, nari mu bukwe nananiwe kwihangana ndataha. Ndavuga ati suko sokuru adusize gute, kaka yadusize tukiri bato. Turegwa na sokuru, atubera kaka kandi atubera sokuru. Ariko nshimiye Imana kuko sokuru yatabarutse neza, ntiyicwa n'izo nkoni uwo munsi, ahubwo aragenda agera mu rugo agera mu bana, baramubona ubwa nyuma, araza aragwara apfa ari mu bana. Sokuru mwifurije iruhuko ridashira. Mumbabarire, ubusaza ni bubi kubera ibihe twaciyemo. Amatungo yarashize, ariko ngiye gushimira
umuryango wa data ubwo bari bamugejeje bamukuye ubwogobogo bamugejeje uvira kwivuza niho yaguye mu byukuri harabagize imbaraga kugira ngo bakore icyo kiriyo ndetse nabari mu ntara kuko twebwe ntitwari kugenda kubera ko ibyangombwa dufite taho byari kutunyuza ndashimira rero aba bakurikira ndashimira umukazana wacu uri mu Bwongereza nyambanguka ndashimira umuhungu wacu uri muri Amerika pilote ndashimira umuhungu wacu uri muri Amerika Sengiyumva hagati aho ndashimira umuryango wa muramu wanje Biruru abo nibo bagize imbaraga zose kugira ngo ashingurwe mu cubahiro urumva ko sinava hano tabashimiye abo bantu bakoze ibikomeye hamwe na Yotamu umuhungu wa mama wacu uri muri Amerika abo bose ibyo bakoze ni byiza turabashimiye kandi tuzabahuza ku mutima kubyo bakoze tubazirikana badukoreye umurimo twebwe tutari dushoboye hasigaye imana ibagirire neza nanone mugihagaze ndashaka kuko nubundi mwese muvira hano rimwe reka dusabe abana bamzehe semashoga bigire hano hino shimwe dushimiye imana kuko tugeze kuri uyu munsi mukuru w'abamuzehe nako waratambutse imana ishimwe turashimye imana kuko yaturinze kuri ziri tariki zo kwezi kwa gatandatu ku itariki ebyiri kuba abantu batarajanye na bamuzehe icyo kintu ndagishimye imana imana ishimwe ndashimye imana kuko imana yadukomeje imitima kuko bimaze kuba ngewe narasenze mbwira imana ngo ifate umutima wanje ikomeze umutima wanje kugira ngo sinjane na muzehe imana ishimwe kuko numvaga ko ubuzima bwarangiye burundu ariko ndashimye imana kuko yansubijemo ubuzima imana ishimwe ziriya tariki zatubereye itariki mbi uriya munsi watubereye umunsi mubi tutazibagirwa ariko turashimye imana kuko tukiriho kandi tukiri bazima imana ishimwe rero ndashimye imana kuko bamuzehe batabarutse ari abakristo twebwe nk'abantu uko twatekerezaga sibo twatekerezaga kuko bafite gupfa vuba kuko bafite abandi bakuru babo kandi barwaye twatekerezaga ko aribo batabaruka ariko turashimye imana kuko muzehe yatabarutse uriya munsi muzehe rero ntago twari twiteguye urupfu rwiwe kubera ko twabonaga koko ari ugikomeye kuko niwe warusigaye uca imanza z'umwase mbese niwe batumaga ahantu bakuru be badashoboye kugera ni ukuvuga ngo yitabye imana amaze icyumweru kimwe ibyumweru nka bibiri avuye mu Rwanda gushingura mukuru we hari hashize ibyumweru nka bitatu ukwezi kwari kutarashira aje kugenda yarambwiye ngo agiye kugenda kugwaza mukuru we ndamubwira ntese muze uzaje kugwaza mukuru wawe ufite imbaraga zo kugwaza mukuru wawe arambwira ngo arazifite ngo nubwo atazarara mu bitaro ngo ariko ngo azaza areba bari abana ibyo bahaba akora ngo abafashe yarabikoze kubera kuko nyine yari intwari arabikora aragenda aramurwaza aramushingura aragaruka amaze kugera mu rugo arampamagara ambwira ko yaje numva ndishimye ndavuga kubera ko Imana yakurinze ukaza ukagera mu rugo amahoro n'ukuri nshimye Imana kuko numvaga ko bisa nkaho bigoye urugenzi rwari rurerure cyane ariko ndashimye Imana kuko inshingano ze yazikoze neza cyane ku mubyeyi Imana ishimwe rero muzehe njyewe yari inshuti yanjye muranyihanganira kubera ko
twari tuzi ko twaririnze tutazongera kurira ariko ngombwa kuririra muzehe kubera ko tutazongera kumubona Imana ishimwe kuko muzehe yatubarutse ari umukirisitu kuko hari ibintu byinshi bavuze numva ndakomeye kandi numva ndishimye ko muzehe yapfuye ari umukirisitu rero Imana ishimwe kuko tuzamusanga kandi n'ukuri turakomeye nubwo nyine imibiri izi gutandukana biragoye biragoye cyane kuko muzehe yari inshuti yanjye yari umujyanama wanjye yari byose mbese yari byose muzehe njyewe ni ukuvuga ngo muzehe yagombaga kumenya ko nabyutse ariko nta kibazo ubuzima burakomeje ni ukuri nubwo nyine agahinda gahari ariko kazashira Imana ishimwe ndashima Imana rero ku bantu muzehe yamaze kwitaba Imana abantu baduherekeje hari abantu twajanye baraduherekeje turagenda tugera i Bugande tugiye gushingura ba muzehe ni ukuri hari abantu batanze amafaranga yabo kugira ngo dushingure ba muzehe rero ba muzehe ndashima Imana ko twabashinguye mu cyubahiro twabashinguye nk'abantu bakomeye cyane twabashinguye nk'abantu b'abanyacyubahiro kubera kuko kubera imirimo yabo bakoreye mu isi Imana ishimwe nubwo mubona dufite ishavu ariko turanezerewe kuko bagiye mu ijuru tuzi kuko tuzabasanga kandi ntiducite intege kandi ntiturabapagane turi abakirisitu kandi turizeye kuko tuzabasanga Imana ishimwe rero ndashimira abantu bose twajanye tukagenda tukagera iriya tugaherekeza ba muzehe shimira umuryango w'abasegege umuryango w'abasegege ni mwiza mu by'ukuri bakoze ibintu bikomeye ni ukuvuga ngo twageze hariya dusanga umuryango wacu wose utuye mu Rwanda hafi ya bose baraje numva ndakomeye numva ndishimye hariho ba data bacu baje bakuru kuri muzehe baraza barwaye ariko baravuga ngo baraza gushingura ba muzehe baraza barabikora natwe turishima kandi twumva turakomeye Imana ishimwe rero muzukuri ba muzehe bagiye neza bagiye nk'intwari kandi bari abapapa beza mu by'ukuri twa dufite ababyeyi beza ku isura ku mutima byose mbese bagiraga urukundo rwinshi baradukundaga kandi bakanabitwereka Imana ishimwe rero ndashimira abantu bose badufashe mu mugongo kuri ziriya tariki ebyiri tumaze kumva amakuru abantu dusengana Imana ibahe umugisha abantu duturanye badufashe mu mugongo twumva turakomeye kuko twumvaga njyewe bamaze kuvuga ngo bahiye numvaga nanjye ndi gusha nkajya numva umubiri wanjye kurasha Imana kuko bagiye mu ijuru Imana ishimwe nukuri ndashimira abantu bose bagize icyo bakora kugira ngo bamuzehe tubase kubashingura mu cyubahiro abantu benshi benshi twabonye ama message y'abantu benshi abantu batuye mu bihugu byo hanze benshi baraduhamagaye benshi baradufashije mu byo rw'amafaranga Imana ishimwe nukuri ndabashimiye ntako mutagize kandi nukuri Imana yo mu ijuru ibintu mwakoze Imana izabibitura Imana ishimwe rero ndashimira umuryango wacu w'abasegege ndashimira abana b'abakobwa tubana hari iwacu abakobwa basegege mu by'ukuri ni intwari abana b'abakobwa basegege tubana hariya n'abandi batuye hano za Kayore mbese duhuriye ku mbuga bakoze ibintu bikomeye bakoze ibintu abakobwa bakora bararenga bakora n'ibyo basaza babo bagomba gukora mbese barabunganira muri make buriya njye ndi kubivuga ibo barabizi cyane kundusha rero ndashima Imana kuko bakoze icyo kintu Imana ibahe umugisha nta umukobwa musege guzupfa gusenya umugabo aba yamunaniye ntabwo yapfa gusenya ni ukuvuga ngo turi intwari cyane rero ndashima Imana kuko mureke kubiseka kubera kuko nibyo barabizi n'abagabo bacu barabizi ko turi intwari ubwo rero ntago twareka kubivuga uyu munsi abakobwa basegege n'abana beza ni intwari ni inyangamugayo rero Imana yo mu ijuru Imana yo mu ijuru ibaha umugisha abari hano abari mu bihugu byo hanze barakoze bakoze imirimo myinshi ni ukuri
ntacyo nabona mbahemba ariko Imana yo mu ijuru ibaho umugisha mwarakoze ntacyo twabona tubitura rero ba papa barapfuye turababara twumva ducitse intege ariko kubera mwebwe twarakomeye mwaradukomeje cyane mwaradukomeje nshimira n'umuryango w'abasinzira mama avukamo n'uwabasama ntako mutagize kugira ngo mubashe kudufasha kugira ngo bamuzehe bashingurwe mu cyubahiro rero ndashimira n'abanyabyinshi nshatswemo barakoze ntako batagize mu by'ukuri ndabashimiye Imana ibaho umugisha by'umwihariko nshimiye muramu wanje witwa Nkumbuyinka wenda hariho abavandimwe bibe hano biwe hano bamushimiriye kuko yakoze ibintu bikomeye wenda ntizari inshingano ziwe kugira ibyo akora ku muryango wa papa kuko ni muramu wanje sinasebukwe neza ariko yarabikoze kubera kuko ari intwari rero mumushimire Imana imuho umugisha hari undi mukobwa nshimira w'umusegege witwa Maombi muzamushimirire abavandimwe be bari hano yakoze ikintu numva kinkoze ku mutima ndavuga ngo Imana yo mu ijuru imuho umugisha n'ukuri barakoze ntako batagize bakoze ibintu byiza rero ba papa tubifurije iruhuko ridashira amaze kuba umunyabyinshi asigaye atinda twebwe asegetse tugira ukunda shoshe reka maze mpamagare abishwa bacu dore nitwe tusigaye banyirarume nyasine kundabona twabasize mutubabarire sinzi umuntu wibagiye kubahamagara abishwa nimuze hano dore banyokorome bapfuye nitwe dusigaye na Roy naze Roy ngwino nawe gwino nawe uturibagirwa abishwa bacu kandi banyirarume bapfuye dushimiye Imana murakoze ba muyomba bishop rwose karibu twari bari babibagiwe watanze ijambo yabibagiwe ariko murabizi ko tubazirikana nimutuze ga rero tuvuge dusoze ndategereje ngo mutuze tuvuge dushimiye Imana kutubaye kuri uyu munsi wa Semashoga ndamuvuga mu bintu bibiri ijambo rya mbere Semashoga yari umuntu uvuga make cyane ndetse iyo acecekaga ukaruhuka karambirwa ko yacecetse ariko iyo yakugiraga inama yabwi inama nziza kandi ishongoye icyo ndakimushimira icya kabiri yakundaga abantu baje kwiga bakaja ku masomo bakiga njewe nimba narize nukubera data wacu papa Semashoga Amos yarambwiraga ngo dore nje sinize iso ni wowe wize none icyo gihe data yabagibukavu na famiye yose njyewe mba kwa nyogokuru nkanga ishuri cyane nanga gishuri mwo kagira Imana nzambo nabana mu gitondo mwa mukuru rabo n'ubwana bwanyu muza mukuru butoya bwa uja kwiga bwa burira nanje naryangaga kubi yageza mperekeza n'inkoni akamperekeza kuva mu nkango kuja aho twigiraga mu bahinda niko twahitaga mu makutano akangeza ku kanevu abahazi ankubita kugira ngo nje ku ishuri ariko nimba hari ico ndico none kubijyanye n'amasomo ndashimira data wacu Semashoga yabigize mu ruhare mu mpera amashi nari narateganyije ko hari ikintu twaganiriye ko numvaga nzagira ikintu nzamuha kishimwe kuko yatumye mba ngera hongeze none kuvuga ngo mfite masters nje wangaga kuja ku ishuri bagakubita bakarenza ku kanivu ni Semashoga bikoze icya kabiri yakundaga abakobwa b'abasegege twageze icyaka habaye kiriyo cyane cyane ku bakobwa b'abasegege yakundaga abantu bose ariko yageraga ku mukobwa w'umusegege akumva yamugeraho wese ndabushimira kuri urwo rukundo yagaragaje kandi yagiye abakorera ibikorwa byinshi reka murekeraho mvuge ku kindi kintu kijyanye no gushimira ndashimira murumuna wacu witwa Nkurunziza muri iki kiriyo yabaye inkingi ikomeye tekereza ko twakoze ikiriyo icyaka nako mbarara tujya gushingura na kivare tuva na kivare tujya icyaka tuva icyaka tugarukana aho huse n'amafaranga yakoraga uwo mwana yarakoze ahari petit kurandeba rwose ndagushimiye Imana igumuje ndashimira mushenge ni nawe ukurikira ni nawe muherezi mwasogokuru nyina w'uriya mukobwa nahamagaye inyuma mwisho wacu nyasita nkunyegera ma niwe mushenge turi kumwe hano
ndamushimira mushenge yarakoze akazaro akadushimira abagiye akavuga ngo ngiyisaramu bashimiye ko mwagiye ushingura musaza wanje natwe turamushimiye ndashimiye abandi basegege bose muri rusange abari hano Kenya n'abadutabaye bari mu Rwanda barakoze cyane by'umwihariko ndashimira uyu muramu wanje igira hano papa nasigaye kandi so ushatse nakwita papa uyu muramu wanje ari no muhungu wanje mu byukuri yakoze ibintu bikomeye mukurera abantu bana mama mudogo amaze gupfa uyu niwe asigaranye inshingano zose arera abana arera biwe arera bose none bakaba barakuze dore uyu musore n'umugabo nawe twashingiye ufite abana babiri imana ishimwe cyane ndagushimiye bof ibikorwa koze imana igumugisha soza ndabashimira mwese badutabaye ndashimira itorero ndashimira itorero rya Gresta Benako rya duhaye hano hano ndashimira itorero rya Freshmana niko ryitwa Freshmana naryo rya dutabaye kandi rikabana natwe uyu pasteur Revera Pasteur Maruba yaraduherekeje yarabanye natwe tugenda araherekeza uyu muryango yarakoze cyane nabandi ndashimira n'izorero rya itorero rya Zion narinjije izorero itorero rya Zion Pasteur Eric no madamu wiwe barakoze cyane imana ibaho umugisha namwe wese mwadutabaye turabashimiye imana ibamugisha sintwaye iminota 3 murakoze cyane reka mbeze Nehemia avuge mu izina rya karere kuko bagomba kuvuga abanyamibunda ariko reka duhe uyu musaza wabanye nabo bwana sifiwe bwana sifiwe komuranga dushimye imana kuko tugeze ku munsi mukuru w'abadata bacu tuvuze gutyo si ukuvuga ngo turishima kuko bagiye aho turishima kuko tugeze ku munsi wabo turashima imana kuko tugeze ku munsi mukuru w'abadata bacu tumaze kumva zino nkuru twarikanze cyane rwose turikanga ariko twabonye ihumure ry'abantu tubona abantu baradusanga bamaze kudusanga baraduhumuriza kuko twatsisiga kuba pe kandi mu buryo mubona bariya barababyeyi bacu twakundaga twabanye badukoreye imirimo itangaje tutabona uko twavuga bariya ababyeyi bacu bareze abana babo neza ku muzeyi Kajogi Elisha n'umubyeyi wacu nje twarabanye inzu n'indi yari umurezi w'abana bose yari umurezi pe yarebaga abana bose akabasanga akabagaburira abo bose yagaza abafata ku buryo umuntu yofata umwana wiwe icyongeye umubyeyi wacu Elisha yari yaratunze aratunga kandi arabyara mu mugabane wiwe yabonye w'ibintu yagize yabifashijemo abandi kandi mu buryo bushoboka kose yari umugabo w'imaramaza kandi umugabo w'intwari uyu mugabo yari umugabo w'abandi bagabo twaroshe mu lokalite yacu tumugira umujyanama w'ilokalite abakagapita kuko ikintu twamutoreye yagiraga ukuri muri we yagiraga ukuri kuko tavuga ngo acishe hirya iyo mwanyuranyaga nawe kwarukuza akakubwira ngo se ni gute wabigenjije iri jambo ni iriki Elisha twarabanye pe nije wabaye nk'imfura yiwe aba bantu bari kubavuka babyaye ingabo aba babaye bagabo turi kumwe nabo umunsi yavuka nagiye kumureba nsanga yavuze aratubwira ati nari nabyaye igitsina kimwe none ubu ngubu mfite abagabo nabyaye abagabo ndabafite dushima imana cyane kuko yabyaye ibitsina byose kuko asize umuragwa w'abantu turavuga ngo Elisha mu mugabane wiwe yatanze yagaza agenda akavuga ngo nakarakenye akamugenera inka atayimusabye nabonye aheza umugabo umwe aramutumira ngo azoza muhezwa arayimuheza atayimusabye iyo kirataha kandi turayibona nyine icyongeye Elisha yagiraga ishaka ry'umuhana yagaza agenda akavuga ngo se ese kuko ukundi gute mumeze ko mubutegetsi mumeze gutya abantu ko bahabagararamba ko murashaka ngo mubwire mute akavugira abantu kuko baba bigandi akagenda akabategekera akabategeka akabazana Elisha yari umugabo ukomeye
twoshima twobwira nabandi mu mirimo yiwe yakoze. Elisha reka muvuge ku Kristo. Elisha yamaze kwemera yarumpagani cyane anywa inzoga yagazagenda ayikubita hasi ndetse yageraga n'umutima mwinshi uwagaze umuvuga yagaza mukuru amurwanya cyane akamukubita yageraga umutima pe n'imbaraga yageraga gutinya habera kandi yabaza guhumuriza akavuga ngo se ngo muratinya nimara mubwire muti yari umugabo w'abagabo. Elisha aremera ngo amare kwemera aramaramaza yari afite amatungo yiwe ntigeze asakuyareba ntigeze asakuvuga ngo aragire inka yamye vuga ngo we ngo aremeye ngo azoza agenda ngo avuga ubutumwa. Elisha izo yarabikoze. Elisha agenda ahamya ubufamya bwiwe kuko yakijijwe. Elisha aremera aramara umukutano wabaze ujya kuba Elisha akaba namba wane kugenda kumukutana akamagenda ngo tugenda akadusaruza twese ngo tugende kumukutana akatujana kandi akakubwira ngo se ngo ko murasigara amabwira ngo ni izonka zanyugwa muhamza kuba ngo musigare muzireba ariko izonka yari yazeretse kandi azitangamo iki izo yagaze abikora isadaka yatanze Elisha turayimushimira n'Imana irayizi. Elisha yari yatanze igikorwa cy'umunsi w'umukutano agatanga isukari akayitanga akavuga ngo nubwo atagiye ngo ngiki kiro nani ifaranga ibiri nani idolari icumi mugende muzitange mugure iby'umukutano. Elisha ndamurangije. Elisha ibyo yakoze asize abagabo asizemo abadokiteri abantu bakomeye cyane asize abana bakomeye nta mfubuzi tugifite. Elisha arezi imfubuzi arazikuza ndetse bamwe benyine barimo bakomeye abo ngabo turamushimira kuko yakoze inshingano ziwe ibyo yarabikoze kandi turabimushimira umuryango urabimushimira. Icyongeye ndashimira ndakavuga kandi ubu twabonanaga ubu nari Bugande yarambonye aranishimira arambwira ngo se ngo zanka twagiraga ngo ngo turacyazitekereza ngo ubu ngubu dufite Yesu gusa ngo niwe duhatuvuga ngo ubuhamya ni Yesu duhatuvuga wenyine ngo nta kindi dufite. Agenda twageze saa zine agenda ambwira ngo nta kindi dusigaje ni ugufa tuje mu ijuru gusa ni ukuri kwambwira twari kumwe n'umugore n'umuhamya tukaza tuvuga ngo Elisha ya ntambwe yakomeje n'ubu ngubu aracyayifite. Ndashima kuko Elisha arangije neza arangije ari umwizerwa arangije arakoze imirimo y'Imana arangije yarakoreye n'abantu yarakoreye n'umuryango ibyo ndabimushimira cyane Imana izomwakire. Reka mvuga Amosi twarabanye nawe ni umuntu mwiza. Amosi yari kamukuru wanjye twavuganaga neza na Amosi pe yari mutoya niwe wari mutoya muri data yari nk'umuherezi muri bo ndere yari umuherezi muri bo akaba rero dusabana natwe twagiye kuzuka dusanga ariwe mutoya turaguma turavugana nawe cyane. Semashoga aragenda arembera ntabwo nigeze mbona Semashoga mu izoko wagenda sinda ntabwo Semashoga ahabwa inshingano ziwe mu nkango z'ubudiyakoni. Semashoga arabukora pe Semashoga arabwimukana abujyana ku iruru ndakeka kenda isajya ku iruru bagiye bamusanga Semashoga ariwe wabanje wa mbere izo ngizo turamushinga. Semashoga nawe apfuye yarakoze imirimo y'Imana yarakoze atabarutse bombi ari imbuto yeze nta mpungenge dufite tuzabasanga mu ijuru kandi bakoze imirimo y'ishimwa. Twaravuze ngo Semashoga icyatumye asanga mukuru we kwarukura ngo batabarukanire hamwe kandi baranakundana. Ndabona umunsi umwe Amosi yagiye kuza ku iruru yaje ngo asange Elisha yagize ikibanza cy'inzu n'ihumbi ry'inzu kugira ngo aze amusange twari kumwe nawe. Arabo ati aha ngaha iby'inzitiro biragoye izo zo guhinga reka tugende ku iruru aragenda ariko nanone ubusabane bwiwe barakundanaga cyane ubukundane bwabo bwose buva kuri twebwe ndabwitekereza nk'ingendo duteye ba data bagirana ubumwe butangaje kandi usanga n'umupagani wabo kiyogenda pembeni no azagenda ari umugabo agenda ari kuri gerema agenda yemye kabisa afite ubundani afite ubwo butwari. Ndakaba mbashimira kuko abasegege bacu nyine ba data wacu Imana yarabakiriye uko ndabivuze mbihamya nta bwoba dufite Imana ibakire mu bayo natwe turahumuriza. Icyongeye nshimiye itorero ryaduhumurije ryacu itorero rya Zayuni twamaze kumva inkuru iradusanga ryatwegera tubana nabo baraduhumuriza abo ngabo twarushimye abaturanyi ba Gasarani twarababonye abo ngabo turabashimiye imiryango yose turayishimiye. Dushimiye abishwa bacu dushimiye abakwe bacu dushimiye bamanyana yacu bose batwegereye abo bose turabashimiye. Icyongeye
dushimiye bano bacu batabaye kujya guherekeza ba data. Abo bantu bakoze ubutwari bukomeye, izo turabibashimira. Batubereye amaso, bagiye kuvuga ubuhamya ku byo babonye. Tuta tuvuga duhaye duhakekeranya yeye. Turavuga ibyo twabonye n'ibyo bakoze. Ibyo ngibyo Imana ibibahembere mu bwami bwo mu ijuru. Turarangije Imana ibahembere. Urakoze cyane kuduhereza umwanya. Mbere dushimiye Imana kuko twabonye umwanya tugashyika hano natwe kwerekeza aba basaza. Kandi abasegege bose tubahaye pole kandi mwihangane. Cyo cyatuzanye kugira ngo tubihanganishe mwese mukomere abasaza bagiye mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Uyu musaza Elisha imangana yanjye kandi imangana yanjye wa mbere. Twashimiranye kera atuye ari mu nkango ndamusanga ye nari umukirisitu ariko kajoga yari umupagani. Ariko akaba umugabo w'imfura wazaga mu inzoga. Twazaga tugenda iwabo umunsi w'akazi rimwe tugasanga bari mu isoko. Yataha akansanga ni bunzu ariko akanuba kandi agatinya ko turarana akarara ukwiwe. Ariko twabagana kajugwe neza bukeye Imana iramwakira neza kandi imuzuza mu imbaraga z'umwuka wera arakizwa abo mu Kristo meze neza cyane. Uriya musaza yadukundaga cyane n'ukuri yadukundaga iwiwe yadutoje abana be bose baradukunda kwa kajugwe hari nko mu idepo mbuze ikintu kwari gukoramo yarusha nkundisha abana biwe nabo barankunda iyo bari kibice no kwa Elisha bonye nkabona ibintu biraje twageze ku rubanza kajugira tufashije cyane dushimiye Imana kuko Elisha yakijijwe akaba umuntu w'Imana cyane naho ngakunda cyane kandi Elisha yagiye neza agenda mu igari ryiza Elisha ntiyatase Elisha ntibamweguye yagiye nk'abagabo kuko arakijijwe yagiye nk'aba Eliya. Imana ishimwe cyane shimiye kuko twabagira musaza neza cyane kandi akarangiza neza. Hari bamwe bari mu gusaza ugasanga ko barabeguza ibiti ariko Elisha yagiye mu kanya gatoya ko guhumza no guhumura. Shimiye Imana kuko Elisha atitakiye akagenda mu bwami bwo mu ijuru. N'ukuri bishimiye Imana cyane. Shimiye abantu bose abagiye iriya batabaye ngo twabuze umwanya kugerayo kandi shimiye n'abasegege batanze umwanya mwiza natwe tukabona umwanya kwerekeza Elisha. Uriya ari inshuti yanjye magara, yari inshuti yanjye magara kandi niwe mangana yanjye wa mbere n'ifite bamwana yanjye barindwi harasigaye babiri ubu ngubu hasigaye umwe. Ariko rero yari inshuti yanjye uzufasha mu bintu byose. Ejo bundi nashingiye umwuzukuru wanjye hano baramukwerera aramukwerera umwana arashaka n'ubu ngubu afite undi mwana. Urumva nawe Elisha akoze ibintu byiza cyane. Nifurije uriya musaza urugenzi rwiza. Nifurije abana biwe kuko bagize umutima mwiza bazabamenye bashiki babo bagiye ndetse bakamenya natwe inshuti zabo natwe bakadufasha. Abo basaza tubifurije iruhuko dashira. Murakoze cyane. Ndishimiye Imana kuko Imana uyo yari umuteguro wayo kuba Muzehe yaravuye icaka akaza agasanga Muzehe hariya urugenzi rukaba rumwe uyu wari umuteguro w'Imana. Ikindi shimiye Imana ku mibereho ya Muzehe. Muzehe twaje dusanga Muzehe ari umupagani ariko mu bupagani bwiwe Muzehe aturera neza pe mu buryo bushoboka. Turi abana we bose. Muzehe nta kibazo yagiraga. Muzehe nubwo yari umupagani yarazaga yamwoye inzoga akamaze agahetura abana biwe bose amazu yacu ahaye agenda tuvugisha. Muzehe nta kibazo yaragira. Kaba nshimiye Muzehe ku mirimo Muzehe yadukoreye. Urugo rwa Muzehe twabayeho neza tubana neza. Nije wari mukuru abandi baza bansanga babiri. Iby'ukuri abo twabanye bari hano titwigeze duhagarara n'umunsi n'umwe ngo mvugane n'abake babanje. Kandi twagize umupfakazi. Kurya iyo mwagize umupfakazi aba ari indi ntambwe igoye. Ariko umupfakazi wacu twaramwihanganiye turamurera hamwe na Muzehe. Tumaze kumurera ageze kubiwe nabo turabarera hamwe na Muzehe. Iby'ukuri byo byose kaba mbishimiye Muzehe. Titwigeze tugira agasaku ku mupfakazi wacu.
twabaye neza pe ndibuka igihe kimwe twagaza turema mu kazi rimwe tugashorerana na mukeba wanje w'umupfakazi no nkaboniwe ashaka nko kwituta iyo tugiye nko gusanga njewe ngiye gusanga umugabo mu kazi rimwe kamubwira ngo ngwino tugende kandi njewe ngatekereza nkava ngo no musiga hijya kuko nje ngiye gusaba umugabo ifaranga ngo imana yongaye ibyo n'ukuri nawe arabizi kandi karabyumva tugashorerana agashika kamuhiziwe nanje akampezi zanje kabashimiye mu rugo rwa muzehe ubwo n'ubutwari bwa muzehe izo n'imbabazi muzehe yatugiriraga abana biwe tumaze kubaho twese ari abagabo n'abakeba banje turabyara twese iby'ukuri muzehe araturera muzehe arera abana bacu muzehe ntiyasobanuraga muzehe yaraduhingiye yahingaga imbuto zose zabagaho tawundi muntu wahingaga bene izo mbuto kuye muzehe yahingaga indimu agahinga imineke agahinga buri kintu cyose muzehe akamava ngo ndavundika iki gikurutu nikineka akamahamagara abana buzukuru be bose akama kivundurura akagishira hasi akabahamagara abana bose bakarya bagahaga muzehe kaba mushimiye ku mirimo yakoze muzehe yareze impfubye mu buryo bushoboka ntiyigeze yituta kandi natwe abari kwa dutoza hari igihe muzehe yananiwe yari yarafashe inka z'umupfakazi amaze kunanirwa zishikiriza uyu wacu mu buryo bushoboka nubwo twakenaga tukagira gute ntabwo twavugaga ngo reka tugurisha akamasa ngo byenda tugakenurisha izindi nka tukama dutinya kuko muzehe yari yarabishize ku murongo akavuga ngo izi nka zizorera uyu mupfakazi zirere n'abari abana biwe tugakora ubushoboka bwose tugakoresha ibyacu inka ziwe tukazorora kugeza dutandukanye twese tuja mu mahanga ubwo butwari nkaba mushimiye muzehe muzehe yaragira imbabazi mu by'ukuri muzehe yaturereye abana jewe hari igihe cyabahe tukibaruguru nabyaye impanga maze kubyara impanga bamabegura n'umwana umwe kandi uko simbeshe baramujana ari uruhinja baramurera n'ubu ngubu inziko bagira amasezerano yuko inkwando ziwe nubwo muzehe agiye wacu yaravuze ngo mukecuru azoze ijana baramureze bafatikanyije na muzehe sinigeze nituta ngo nabyaye impanga ngo usange ko ndarara nicaye mukecuru yarara yarafashe izo nsingano hoba mu mwijima hoba itoroshi yazimye mukecuru agakonga umuriro agacana umuriro akabyukira umwana iby'ukuri nshimiye urugo rwa muzehe twabaheho neza njewe hari igihe n'ejo bundi muzehe atarangiza muri iyi myaka twaricaraga n'abana bariya bato nkababwira ati bana mu ijoro ati muhamagare muzehe abohereza amafaranga ko ndabona nk'ibintu mukenye muhamagare muzehe abana bafata telefoni ubwo baramuhamagaraga muzehe akamahamagara mukecuru akamubwira ngo umva abana bakeneye amafaranga kuko umwe bari bameze neza umwe yagiraga amafaranga yo kugita icyundi akagira yiwe bakama bakusanya bombi akambwira ngo witonde ejo mu gitondo nzoja mu mujyi kuyatuma uko muhamagaye kandi ntiyahakanaga ngo nta mafaranga mwana wanje yarambwiraga ngo witonde tuvugane na mukecuru ejo tuzareba tuguhamagare muzehe nkaba mushimiye ndamushimiye imana yo mu ijuru yamugiriye neza shimiye abakobwa bacu bari hanze abakobwa bacu batureze neza badutojeje umuco ni wa wundi wa muzehe yabatojeje baratureze bareha muzehe yarameze neza hariya yarari nta kintu na kimwe yarabuze kaba mbashimiye n'abagabo babo bose bari hanze imana yo mu ijuru izabagirire neza ku byo bakoze n'ubu baracyari ko baturera baracyari ko barera n'abana bacu ku mibereho ya muzehe imana yo mu ijuru imuhuri hokure ridashira kaba nshimiye na muzehe wundi iby'ukuri uko twari tubana hari akamina kaduciye hagati muzehe yari umwitonzi muzehe yagiraga amahoro yatinyaga buri muntu wese yiri umukazana yagaza yaturuka nka hari akama guhungira kure kaba mushimiye imana yo mu ijuru imuho iruhukiro ridashira murakoze reka twakire muzehe Filimoni turavuga amajambo make cyane iriya twavuze menshi turashimira abantu
turashimira abantu cyambere abasaza bacu nabavugaho bombi ku magambo abiri gusa abaga abasaza bacu bagiraga amahoro kandi bakundaga abantu papa mudogo erisha ni ukurikira data yaradukundaga pe kandi yarankundaga ubujyo yankundaga yampaye n'inka yiwe yangaba inka yo kunkunda uwo mugabo ndamushimiye imbuto yahingaga zose zasarurwa ntiyage zasarura atarojeje mu wanje uwo ni wo wabareze ni wandere y'abana uwo mugabo ndamushimiye apfuye ari umukirisitu umuntu wiyamenye imana wizeye imana muzeye yakundaga abana kandi n'ubejo bundi mbarara yagiraga ifaranga ziwe yarabise akaba ngo izifaranga ziwe n'iz'abana biwe umunsi aza gupfa yarasa n'ubizi abwira umugore atekera zino faranga ubike undi atese ifaranga wagiraga utazimpe zishogeye cyose ndabika izifaranga gute undi atipfa kuzibika ngo yanga telezimpeze nje nyira arazibika azishyira ku mutwe buriri bwiwe ubu yahwereye umugore batumize kureba hajya muze yabise ifaranga izo faranga ziwe abakobwa bose bo mwanya mujiji bose izo faranga izo twabahaye izo twabaguremo amahuzu yari iteganyirije yarazibabikiye yari umugabo w'imfura nawe semashoga twaraturanye yari imfura pe yaradukundaga cyane semashoga ni wandereye abakobwa banje barahababiri niwageze bakamira uyu nguyu n'ubana murumuna we sinzi aho yanga se murumuna we mwigire hino tambukano uzana murumuna wa rohe afite undi murumuna w'ikibonge nawe sinzi aho ari semashoga nguyu araje ngwino mama we uyu ni umuherezi wanjye sara sarura icyaraha mama wanje ndagikunda iki ngiki semashoga nabagaho nje ngatabanyika kama nigendera namara kugenda umugore agahinga semashoga kamaza n'abana banje akabashira mu wiwe akabakomereza agasoka akajya mu wanje agakomeza inka zataha agakamira ababana yarabakamiye semashoga abakamira izanje n'iziwe imana imuha umugisha kandi umuntu wagize gutyo ntiyoreka gupfa ari umukristo yapfuye neza bapfuye bizeye imana imana ishimwe kuri abagabo twovuga ibyabo n'ibirebire reka nshimire abantu nshimiye abana bacu bashiki bacu bari hanze bakoze ibintu bikomeye tumaze kumva runo rupfu banye bohereza amafaranga nagiye njana n'aba bana turi abantu bagera ku icumi baduheza amafaranga yabo turajana dukoresha ikiriyo abana bacu bari hanze abakobwa bacu bari hanze bashiki banje n'abagabo babo nabashimiye imana ibaheze umugisha kandi uwo mutima bazawuhorana shimiye barumuna banje baba hano tubana ntangiye kurangiza shimiye barumuna banje n'uyu mushiki wanje n'abana beza n'abana baza banumvira inzambabwira uko babwiye ntibaza batana ntabwo muhakana nabashimiye ko muzamunumvira muzamuraho munumvira nije mukuru wanjye usigaye kandi nije se usigaye ndabashimiye rwose shimiye abantu bose umuryango w'abasegege ndawushimiye mwatwemereye guteguza kino kiriyo cyaba basaza bacu kwizihiza umunsi wa mukuru imana ibaheze umushimo w'abasegege mwe shimiye imiryango yose iri hano mwatwitabye mwaradusuye mwageze mu mazu mwaraduherekeje hari abatanze amafaranga baraduherekeza abo bose bakoze umurimo n'abakoze none imana ibahe umugisha shimiye umwigisha wacu yatwigishije neza ndanamukunda cyane imana iguhe umugisha wa abantu bose turabashima imana ibahe umugisha shimiye rutebuka tubwire umwana wacu uzi ukora cyane ari he nguri haguruka sha uyu mwana azakora yamye ahagarara kuri kino kiriyo ashakisha ifaranga araturikira zikaza njyewe gasinzi iyo zazituruka akava ngo afitemo pesa ngo ifaranga zaje tugende kama mukurikira turagenda dushikira nawe ndagushimiye ubutwari ubwira imana iguhe umugisha shimiye abantu bose bageze mu gikoni abo ntazi n'abo nzi imana ibahe umugisha shimiye abakobwa b'abasegege bose imana ibahe umugisha n'abakobwa z'abaganduka kandi ni na beza yemwe hari n'abandi abantu bose mwakwiza gushaka amasegege n'abana bazamera neza turabashimiye mwese imana ibahe umugisha
reka tubanze dutange pole ku muryango wa Gasegege wose muri rusange kuba mwarabuze ababyeyi batatu mu gihe kimwe bose barababyeyi bacu na turababaranye ukomeze mwihangana je ngiye kuvuga mu mwanya wa sebukwe wa Zebedayo je ndi muramo ni muramo wa badata Zebedayo amaze kuvuka iwacu yari umukwe wacu ariko kandi amaze kuvuka iwacu bitewe na karaktere ziwe yabaye umwana mu rugo kuko yagiye arangwa cyane n'urukundo rwo gukunda kwa basebukwe yaranzwe cyane n'ishaka ndetse no kudusura inshuro nyinshi bitewe n'urwo rukundo yari afite afitiye kwa basebukwe byatumye nabo bamukunda cyane yasaga n'umwana n'ubundi wavutse muri urwo rugo atari umukwe gusa hari byinshi bigenerwa bakwe bagiye bamukorera ndetse bagasa naho barenzaho kubera ukuntu bari babanye mu buryo bwiza muri iyi minsi ishize yagiye agira ibibazo byinshi byo gupfusha umufasha ndetse nyuma yabwo n'ibibazo bindi byagiye biba by'intambara mu gihugu twagiye tubikurikirana byose uko byagiye bigenda kugeza naho bahunze bavuye mu gihugu bagana hariya nyine bari batuye kuri uyu munsi ndetse n'uburwayi nyine yari yarwaye aje kwivuza na nyuma yabwo biriya bibazo bindi yahuye nabyo twarabimenye kandi twabanye nawe muri biriya byose rero umubyeyi wabyaye ntazapfa ahubwo ahoraho igihe cyose yasize umuryango kandi yasize umuryango munini na maraso yacu n'abana bacu uko twakomeje kubana nabo mu bihe byashize n'ubundi tuzakomeza tubane nabo muri iki gihe kiri imbere tukaba tubahaye pole nabonye abuzukuru be hano ndetse n'abandi aho bari hirya no hino dukomeje kubaha pole kandi mu gihe gito tuzabageraho dusoza ku muryango wantumye navuganye na ba data aho bari hirya no hino bantumye barambwira ngo tubahe pole kandi tubabwire ngo mwihangane mu gihe kiri imbere gito bazabageraho kandi inkunga yo gufasha uyu muryango wasizwe izabageraho murakoze cyane murakoze ndaza kuha pole nanje ku kuri imiryango yose n'abashamikiye kuri imiryango yagize ibyago kubura abasaza nkaho by'umwihariko ndaza kubabwira kubijanye n'umukwe wacu Semashuka jewe mpagarariye basogokuru akaba nk'umwishwa akaba kandi nk'umukwe nubwo batagihariga ariko turahari Semashoga yavutse mu nzu ya Ruremesha ari umwana wa nyuma mu bahungu muri abo bahungu ba Ruremesha Rubonesha bamwe bagiye bashaka iwacu babaye abakwe ari n'abishwa ni ukuvuga ngo mu bahungu batandatu bavubira Rubonesha harimo bane babakwe bacu ndetse hakaba n'abakobwa be ba mama wacu bashatsi wacu mwababonye nabo batugarura imbuto ni ukuvuga ubwiza muhaye muvuga simusubiramo bwa Semashoga buvuka mu miryango y'intwari nyina Bunyeri kubagerageje kumubona abana na Vubi bari bareshya basa
babanye batya basa bakundana ariko bagiraga bari batyaye ukuntu nyene bihagararaho ariko ari ubwiza no gukundana bagakundana bagashira hamwe baza kubyara intwari sinzi rondora murazizi havuse mwa aba depute inzamvira ta parce que inzu yo kwavuba nimwe mu nzu zankanika zabahaye icubahiro ishema n'abasegege muri rusange babyaye mu intwari zirazwi na chef notable uheruse kwitaba imana bakuranwa ndimumuzi n'abandi n'abakuru babo turabazi ubwo ni ubutwari bukomoka ku babyeyi nibwo bwiza bwa Semashoga ubugwaneza bwe za ndangagaciro zose zikomoka ku babyeyi babo aribo bana bacu mu rwego rwa amaze kuvuka nk'umwishwa twatumuzi yakorewe ibisabwa kwa banyirarume ndetse haberega umwana ubugira kabiri nk'umukwe hashyizwemo akarusho ibyo yaragenewe kwa sebukwe yarabihawe kugeza n'ejo bundi yari akigendera mu rugo rwacu nk'aba sebukwe nk'aba nyirarume turabimushimiye kuko nta bubi twigeze tumubonaho yaragamburutse yabaye umwana mwiza imana nimuhe iruhuko ridashira narivuze indangagaciro n'izo ubukirisitu bazivuze sinzi subiramo biramuranga babivuze ariko sinareka kuvuga ubutumwa nanone bw'umuryango amaze gutabaruka imbarara hariyo ba data wacu twarabatumye bajanye indoro bajana n'inka yo kurera abana barayakiriye babyara bacu barabizi baraha nanone mu gusoza dutwaje amaboko masa turaza kubareba mu kanya imana ibafashe abo rero batabarutse imana iza bamuzukuru wabera murakoze abasita bari hano batambuke kugira ngo dusoze gahunda yacu baduhaye kuko famiye ya Gasege igira gahunda nziza cyane ntabwo natwe tubatindira rekagira mvuge mu mwanya wa basebukwe wa Elisha nitwe basebukwe wa Elisha ndavuga ibintu bigera kuri bitatu kandi mu buryo bugufi cyane tubanje kubahereza pole nk'uko n'abandi bose babivuze ni ukuri uyu muryango wahuye n'ikibazo gikomeye cyane kubura izi ntwari zitatu mu gihe kimwe cya bugufi cyane ni ibintu bitoroshe ariko mwihangane twokora iki kindi se ni ukuyihangana ijambo rya kabiri Elisha yari umubyeyi mwiza ugira indangagaciro zidasanzwe iya mbere yagiraga ukuri twari tumuzi yo nk'umubyeyi ugira ukuri bitangaje icya kabiri yagiraga urukundo n'imbabazi nyinshi cyane ibyo ni ibintu abantu ababanye nawe bari bamuzi ibyo ni ibintu bari bamuziho ikindi yabanye na mushenge neza kandi mwumvise umuryango basize yeme mushenge ntacyo atakoze yarabyaye nubwo abantu bari mu gukunda ngo babyare abantu bake ariko basoma umwirondoro bavuga umuryango munini abantu basize ukumva amashi ngo kaci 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 ariko bababwira babyare mushenge babanye neza birenze urugero babyaye basize umuryango bawurera neza
babaho neza mu buryo butangaje abana babo babaho neza kuko yabareze neza bari bafite ababyeyi bafite indangagaciro babarera neza icyanyuma muzerisha ndashima imana yuko arangije ari umukirisitu ubuzima bwiwe bwinshi bunini yabubayemo mu gipagani ariko nanone no muri ubwo bupagani yagiraga yari umugabo uhagaze neza wavugaga ukuri wagiraga urukundo ariko nanone ikibazo kuko atarafite Yesu kikaba ari ikibazo gikomeye ubuzima bwiwe bwa nyuma bw'ubusaza yakira Yesu nk'umwami n'umukiza we kandi mu bukristo bwiwe abo umukristo usobanukiwe ibintu ugira ngo none yabuvukiyemo akora neza imikorere yiwe mu bukristo akora neza nk'umukristo nyine usobanukiwe turashima imana rero yuko yamuhaye iherezo ryiza akarangiza ari umukristo icyanyuma nk'umuryango w'abasebukwe twatanze inka y'inshumbushanyo turayitanga mukiriyo ibageraho ndabizi yuko yabagezeho kandi twarishimye cyane uburyo babanye n'uruzaro basize Imana ibahereza umugisha icyanyuma ndangirizaho nk'umwishwa w'abasegege murabizi nubwo ba mama bapfuye ariko turahari abishwa abasegege barahamuze gusigara hari uko batubwira titworuha tugenda murabizi uburyo titworuha dusohoka hatagize ukuntu utubwira murakoze cyane reka gira duhereze muzehe nawe yakoze yete ndavuga menshi ndavuga make kandi kwiga kuramba uyu musaza yari muyomba kandi akaba n'amuramu wanjye kuva ko nataye ariko nshima imana amaze gukirizwa nagiye kumureba ku itare none nkaba nshima imana kuko agiye mu bwami bwo mu ijuru urakoze urakoze cyane ya sawa umuyobozi arakoze Bishop muramubonye murakoze cyane nagira ngo hari abantu bashobora guceceka kugira ngo tubone uko tuvuga yembere na mbere reka nyine natwe duhe impore umuryango w'agasegege wabuze ababyeyi batatu mu gihe kimwe kandi kigufi kuko niko Imana nyine yabiteguye kandi iby'Imana yateguye ntawe uzubihakana pole cyane mwihangane rero uwo ngiye kuvugaho ngiye kuvuga kuri mwishwa wacu witwa Zebedayo Bizimana Kibangabanga ni mwishwa wacu ariko ngiye kuvuga ni mubyara wanje rero uyu mugabo ntitwaturanye cyane ntabwo twaturanye bagiye baba nyine iriya ku ndondo twebwe dutuye za Minembwe ariko ndamuzi yari umugabo w'intwari cyane nk'uko bagiye babivuga ariko cyane cyane ubwo butwari bagiye bavuganye ko abasegege babamo intwari nyinshi kandi nibyo nanjye ndabyemera ariko uyu nguyu we ni umwana wa Mushenge Mushenge niwe wamwigisha ubwo butwari kuko Mushenge yari umuntu w'intwari cyane ukunda ni wawe noneho bigatuma rero yigisha abana biwe gukunda kwa banyirarume ariko n'ubundi nyine bari basanganywe n'ubwo butwari bwabo n'ishyaka ryinshi twamubonaga rero aje gusura banyirarume ari bo ba data yari umugabo warangwaga n'urukundo rwinshi ukunda kuvuga ugira ibinyegezo byinshi cyane yarazaga tukaganira akatugira inama
nyinshi cyane kandi iyo yazaga ari nyirarume yakundaga ikawa iyo yazaga yagomba kuza yamupfukunyikira ikawa akayizana mu isakoshi yari umuntu w'intwari kandi ukunda abantu uganira cyane rero uyu mugabo mu byukuri twaje kumenya natwe urupfu rw'uyu nyine nkuko babivuze rwabaye nyine azize bari bagizi banabi nkuko mubizi hari iwacu nyine ubwoko bwacu buri kurengana rero uyu mugabo turamushimira kuri ubwo butwari nubwo atakiriho ariko cyane cyane turashimira mushenge nubwo ari wamubanjirije mushenge ni wamwigishije buri butwari cyane murabizi na umuntu wagize ubutwari bw'abasegege agakubitiraho ubwabanyirarume namwe murumva yuko yarafite ubutwari bw'ikirenga rero turabashimiye kadushimire abantu bose ndese dushimire abasegege cyane bateguye bino birori kurango tubashe kubibamo natwe rero imana ibaho umugisha kandi mukomeze mwihangane dushimira n'umuryango wose w'abanyamurenge kuri ubu bumwe tugira no gutabarana rero uyu mwishwa wacu tukaba tumwifurije iruhuko ridashira twaye pole abantu bose pole mwihangane umuryango wa kigugu mwihangane umuryango w'abasegege kumwe mwese mwihangane kibangabanga ni mwishwa wacu arongera aba umukwe wacu uyu muryango wa kigugu bagira abakobwa basinga benshi ntitwobaharura ngo tubamenye ni umuryango ukomoka mu basinga kandi ejo bundi kibangabanga gihuse kongera gushaka ashaka umukobwa basinga ni umukobwa wacu turamushimiye yuko aturereye neza ubumwe buracyahari abana tuzabafatikanya kubarera murakoze ndumva tubanza kwihanganisha umuryango wose umuryango w'agasegege twihanganishije umuryango w'agasegege n'abanyamurenge bose muri rusange kandi mwihangane kuri iyi miryango yose bamaze kuvuga mwihangane uyu mugabo Semashoga bamaze kuvuga ni umukwe wacu kandi avuka yavutse hano mu rugo rwacu kandi akaba umuntu w'umukristo cyane turashima yamaze gushaka uwo mukobwa wacu kandi babana neza ni umukristo babyara n'abana impamvu igituma tumushima kandi yakundaga n'umuryango w'abagunga cyane twaramukundaga nawe agakunda umuryango w'abagunga kandi urumva umuryango asize nanone baracara abana bacu tuzakomeza kubareba uyu muryango asize nanone tuzakomeza kubareba nk'abana bacu uyu Semashoga yabaye umukristo yari afite ubwitonzi bwinshi kandi nta kibazo na kimwe hari abakwe bamwe uzo ubona bagira ibibazo ku miryango aho bashatse ariko uyu mugabo tuba tumushima cyane tukamutangaho urugero kandi yari umuntu mwiza cyane kandi akaba umukristo akaba arangije neza kuriya iriyo niyo minsi yabo bahawe bakaba bagize iriya herezo kuriya niyo bandikiwe ahasigaye rwose tukaba dushima imana kandi imana ibahereza iherezo ryiza kandi tukaba dushima kuko adusigiye n'iriya miryango tuzakomeza kubareba ahasigaye imana izabane n'abasigaye bose imana ishimwe cyane tabe abanyakarama bose baraha batambuke abakwe n'abishwa nabo baze tubane muri uyu mwanya turagerageza gukoresha umwanya neza kandi mwihangane mutuze nitwe banyuma nimukomeza gusakuza umusaza ugiye kuvuga hari ubwo bigorana Imana ishimwe shimwe Imana kuko mbaye hano kuri uno munsi wa none umunsi wo gusezerera abana bagabo barangije noneho njyewe nari ruguru niyo narindi muri ino minsi ngeze buvira niho bambwiye ko Elisha Kajogi na Semashoga barangije ariko kubera kuba uno munsi wa none ndahangaha umunsi wo kubasezerera mbishimiye mu Imana kuko nanjye mbabaye Imana ishimwe
uyu mugabo Elisha Kajogi ni mubyara wacu ni mwishwa wa data Elisha Kajogi twabanye kenshi cyane twabanye kuva muri 68 ku runundo bari abana yababyaye turi kumwe Elisha Kajogi yari umugabo banyirarume bakundaga yari umugabo wakundaga banyirarume reka mbabwire icyo banyirarume bamukoreye mu minembwe bamukoreye ibintu bibiri amaze gushika mu minembwe burya abantu binutse yinukanye inka yiwe ikirayi yitwaga rubumbi nkehwa ikagira n'inyana yayo amaze gushika aragenda ajirundu kwa banyirarume bari abagabo batatu babyara biwe buhimba na murondorwa na ntezi ryayo ahakura inyana y'igaju irazisanga rubumbi nkehwa izo nizo nka yoroye Kajogi arorora aratunga naho niho yazikuye baramukundaga irindi jambo rya kabiri banyirarume bamukoreye rimwe yagize urubanza ngo arugire data araseruka asanga urwo rubanza rwiye bariko baraja kururenganya yanayivuta muri ba bagabo arabasandaza arabasakuriza cyane amaze kubasakuriza aravuga ngo uru rubanza simba kundira kuko murukiza ahunga murureke aho kurutuka abandi bagabo bazorukiza turataha amaze gushika aranduma antuma manyakaramirundu atuma se mirambi mubasegege uwo munsi bahuriye kuri minembwe urubanza baja kururega kwa Karojo Elisha ararutsinda amaze kurutsinda yazaniye data inzoga yo kumushima Elisha baramukundaga banyirarume cyane Elisha yari umugabo wagiraga imico myiza cyane yagiraga imbabazi z'abana nk'uko mwabivuze yakundaga abantu yari umuntu wavugaga yoroheje kandi w'umugwaneza w'imfura rwose hariho akandi kajambo yakoze turi hariya mu mibunda mbona arazindutse mu gitondo yari inshuti yanjye cyane cyane araza ngo amare gushyika ati nabaje barumuna bawe iryo jambo barariyoberwa ariko naje kukubaza ati no inzimukaka uzara mama ariko sogokuru naramuyoberwe ngaho mumbwire ndamubwira ngo sogokuru wawe nibirukunzira yanasubira atako kajambo kari karanyobeye Elisha twamukundaga cyane yari umugabo w'imfura yari umugabo wakundaga abantu yakundaga abana cyane none gakuru no munsi wa none bano bagabo natwe tubaye ahangaha turi abanyakarama turashimye dushimye Imana icyo tugiye tuzokora tuzogera mu rugo tuzozana akabindi k'inzoga ko kuza kubareba ngaho Imana ibahereze uburuhukiro bwiza.